bavugaga yuko ngo habaye mbese icyo kintu cyo kuganira n'abantu mu gihugu mu banyarwanda bari hanze ngo ibi byose bikaba byaragaragaje yuko nyine ngo hakeneye unite mbese ni ukuvuga gushyira hamwe ibikorwa cyangwa se gushyira hamwe ibigamijwe. Ni ukuvuga rero ko niba iryo ganira ryarabaye nk'uko babisobanura kandi nta mpamvu yatuma nshidikanya ku cyo bari banditse muri iriya nyandiko yadutumiraga, niba iryo ganiriza abantu ritegura inama ryarabaye, twebwe ntabwo batubwiye, ntacyo bigeze batubwira. Twe twabonye gusa ubutumire nibwo twamenye ko iyo nama iteganijwe, nubwo yego nyine nk'uko babivuze natwe turi abanyarwanda, turi abanyapolitiki, byinshi biba muri iyi miryango ya politiki yacu natwe tuba tubibona. Nagira ngo Bwana Joseph Ngarambe ufate ijambo. Urakoze cyane muvandimwe Sixbert, urakoze cyane. Nagira ngo nuririre ku kibazo cya mugenzi wacu Theogene yagize ati Ngarambe niba hari ikintu afite cyo kunyunganira kuri ayo mateka y'ubwo gufatanya butiyagiye gushoboka kubera izo mpamvu yatanze. Nicyo nagira ngo mwunganireho, nagira ngo mwibutse ikintu azi neza cyane. Yakoresheje ijambo umuyaga, yakoresheje ati za muyaga ni ibintu biza bisamira biguruka bikayoyoka. Nagira ngo mwibutse ikintu cyitwa CPC, Coalition des partis politiques rwandais pour le changement. Aha iki ni ikintu cyatangiranye mu mezi ya mbere y'umwaka wa 2014. Akibuka neza cyane ndaza kumwibutsa. Icyo kintu cyitwa CPC mu kinyarwanda bakitaga ngo ni impuzamashyaka iharanira impinduka mu Rwanda. Murumva ko mu by'ukuri uyu munsi n'ibyitwa impuzamashyaka bitwa ko ibintu bihuza ngo amashyaka ngo n'imiryango idafite aho ibogamiye. Ikibazo rero cy'imiryango idafite ngo aho ibogamiye nabyo ni ibintu numva nifuza ko tuza kuganira, kuko muri iyo miryango yose ni uwuhe wavuga ngo ntawe ufite ubogamiye. Utabogamiye kuri FPRDMA Kayumba, ubogamiye kuri MRNDCDR Condo, MRNDCDR Bahunga, MRNDCDR n'izindi n'utundi dupande. Ibyo byose zozakura ideologique, izo ngengabitekerezo ebyiri zagiye zoreka u Rwanda, zishobora no kurworeka ziramutse hari imwe igiye ku butegetsi, bikaba mu by'ukuri nta cyaba gihindutse. Ibyo byose rero ndumva twarabiganiriyeho nyuma y'uko mugenzi wacu Theogene adutumiye, ariko nagira ngo ngaruke nyine kuri icyo kintu cya CPC, nibutsa ko igihe twagiye mu mihango yo gushyingura Karegeya, Patrick Karegeya, hari nko ku itariki ya 18 z'ukwa kabiri 2014 turi muri Afurika y'Epfo. Uribuka Condo ukuntu yazanye ibintu nyine azana ngo tujye muri CPC tutaranashyingura Karegeya umaze kwicwa. Tugakora inama y'abashinze ihuriro nyarwanda. Icyo gihe twari turi batandatu ku 9 bari basigaye, hari habuze mu batatu gusa, no kuvuga Dr. Hakizimana Emmanuel na Jean Paul Turayishimye, undi wari uguzemo waruguri bumunyutse, wa gatatu wari uguzemo na nyine na Colonel Karegeya wari umaze kwicwa. Abandi bose twagiye muri iyo nama, yewe Sixbert nawe wari uhari nk'umuntu dufatanyije uri muri FDU, nawe iyo nama wari uhari nk'indorerezi mu by'ukuri, ariko warabyumvise ibyo twavuze byose. Tuza guhakana kujya muri icyo kintu cya CPC kuko nacyo cyari kije nk'ibi ngibi byose. Kandi rero n'ayo mashyaka n'ayo mashyirahamwe ngo adafite aho abogamiye yari abiri inyuma. By'umwihariko ayo mashyirahamwe dore ko agira menshi cyane, yahimbye menshi atagira ingano, kwiyandagiza Imana yari abiri inyuma. Aho mwakwibuka n'ibintu yateye
bihungabanya cyane RNC byinshi cyane, bikayihungabanya bikomeye, bigatera induru. Aha rero yose pese yaje kujyaho, twe twanze kubijyamo ariko bamwe muri twe batabyemera, bashaka kubijyamo mu by'ukuri, abo bacondo ndetse na Kayumba wari utubeshye icyo gihe tutabibona, bashaka kubijyamo tutabizi. Noneho haza gukomeza intambara imbere mu ishyaka, bigeze aho nyine biri mu byaduteye ibibazo. Aha nagira ngo nibutse amashyaka arindwi yari yateraniye muri uku kwezi ku itariki za mbere, ngo bari bateranye bwa gatatu ku itariki ya mbere z'ukwa gatatu 2014. Ayo mashyaka arindwi yari Force Démocratique Unifiée FDI Inkingi, Force Démocratique de Libération du Rwanda FDLR, Pacte Démocratique du Peuple PDP Imanzi, Parti pour la Démocratie au Rwanda PDR Humure, Parti Social PS Imberakuri ya Ntaganda Bernard wari ufunze icyo gihe, Rwanda Dream Initiative RDI Rwanda Rwiza ya Faustin Twagiramungu, Union Démocratique Rwandaise UDR. Union Démocratique Rwandaise ni ishyaka ryari rishingiwe nyine kugira ngo rijye muri iyo mpuza mashyaka SPC. Ni Dr Paul Murayi banabivuga rwose muri komunika bavuga ko UDR Union Démocratique Rwandaise ya Dr Paul Murayi ngo yari imaze kwitandukanya na RNC, ngo noneho ngo na RNC ngo hamwe na bane mu bantu bahoze bakorana bya hafi na Kagame. Urumva ko byateye umuyaga hagati muri RNC ubwayo. Yego Dr Murayi ntabwo yajyanywe n'icyo gusa, harimo ikibazo gikomeye cyane nyine, nawe yakoraga operation kimwe na bacundo. Icyo nakwibutsa ni uko nk'uko Dr Theogene yavuze mu kanya ati ni muyaga biraza bikaza bigasamira bikanangiza bikangiza byinshi cyane mu byerekeye credibility, mu by'ukuri mu byerekeye kuba icyizere umuntu ashobora kugirira amashyaka cyangwa se imiryango ihanganye n'ubutegetsi bubisha bwa FPRDM Kagame. Habaho kwatera ibaba kubera nyine iyo myitwarire, uko guhubuka, uko gukora ikintu cya muyaga cyiza kikangiza iyo CPC muri ayo mashyaka arindwi. Ayasigaye yiyemeje nyine kuyikora nane, niyo Parti RD ya Rwanda Dream Initiative ya Faustin Twagiramungu, PS Parti Social ya Maître Bernard Ntaganda yari afunze, mu by'ukuri bari bamuhagara icyo gihe nibo babigiyemo, FPR nayo yagiyemo, noneho hajyamo na Union Démocratique Rwandaise UDR ya Paul Murayi. Byamaze aho turi mu kwa gatatu ku itariki ya mbere 2014, bigeze mu kwa cumi urumva nyuma y'amezi 6 barashwanye birasandara. Iyo CPC nimwongeye kuyumva, iyo idea ya Murayi wari umaze nyine nawe wagiye ahutera ava muri RNC ntawongeye kuyumva. Mu yandi magambo yaho nagira ngo wari umuvandimwe Theogene yambwiye ngo nimwunganire mu kureba nyine amateka y'izo za muyaga, nagira ngo mwibutse n'ukuntu rwose habamo n'isoni nkeya, nabyo yabivuze isoni nkeya mu by'ukuri muri ibyo bikorwa. Akandi kantu namwibutsa ahubwo nuko ejo bundi hashize umwaka urenze gatoya, mu mpera za 2018 no mu ntangiriro za 2019 mu kwa mbere, habayeho ibintu bisa neza n'ibi bimaze kuba, aho hari abantu bangezeho mu by'ukuri bashakaga Dr Theogene Rudasingwa ariko batinye kumugeraho. Navuga by'umwihariko Mukankusi nawe wari ubiri inyuma, anyura mu mashyaka amwe n'amwe, noneho banyuraho mwembi babiri. Muribuka ko mu nama ya batandatu, mu nama y'abashinze ishyaka batandatu twabivuzeho, nkabibagezaho ko bambwiye ngo barifuza yuko ishyaka ryacu ishakwe Rwanda Freedom Movement ryazajya muri icyo kintu ngo cyagombaga singiye kuvuga ayo mabanga yabo yose ngo yate hanze. Hagomba kuba guhura mu kwezi kwa kabiri, ariko abantu bagahura imbona nkubone ntabwo hari
harimo ibi bya coronavirus abantu bagomba guhurira mu gihugu ntavuze bakahurira ibona nkubone tukamarana iminsi noneho tugakora ku kintu nka kiriya bamaze gukora ibyo nabyo Dr. Theogene Rudasingwa mwibutse bampaye telefone za Mukankusi ngo ziguhe turaganira urambwiye tese Mukankusi koko ni umuntu washatse arambura ku buryo anyuraho hose nawe bakakunyuraho ntiwigeze unazifata izo telefone igenda cyazi mfite za ambasaderi Mukankusi Charlotte ibyo byose rero uretse byo byagenze gutyo twahize twumva impumuro na kumunuko umunuko wa RNC wa FPRD Kayumba nabyo wabaye nk'ubivuze mbivuze amagambo yanjye ahangaha mbuze umunuko nibuka umuntu mu perezida witwa Chavez wo muri Venezuela Chavez akiriho muribuka mu mwaka wa 2006 sinibuka ukwezi uko ariko hari habaye inama ya Assemblée Générale inama ihuza ibihugu byose nyine yo muri Loni New York nk'uko bisanzwe rero muzi ko ari perezida wa leta zunze ubumwe za Amerika igihugu cy'igihangange utangira nyine avuga disikuru ya mbere noneho aba ibindi bihugu bikaza gukurikiraho mu perezida umwe bamuha iminota yo kuvuga noneho perezida Bush wa leta zunze ubumwe za Amerika yaraye avuze Chavez bucyane we bamuha umwanya wo kuza kuvuga araza yipfuka kuzura avuga ati shitani yarayinyuze ahangaha n'ubu umunuko wayo uracyahari yavugaga Bush abantu bose bamuha amashyi nyine baraseka ati n'ubu haracyari umunuko wa shitani hano yarayihanyuze umunuko ndiho ndabumva n'ubu ngubu nuko rero nawe ibyo bintu iyo bizemo umuntu yahita yumva umunuko w'abantu bagiye bagira nabi bahemukira opposition mu bintu binyuranye bakora ibintu bijyanye n'inyungu zabo bwite inyungu mbi inyungu zifite aho zihuriye n'impinduka inyungu mu by'ukuri zo gushaka indonke amafaranga kugira ngo mu rugamba batateguye urugamba mu by'ukuri babiye amafaranga menshi bakanayitwarira ibyo bintu byose rero hari umunuko w'ibyo ngibyo nk'uko mugenzi wacu Theogene yavuze mbivuze mu magambo yanjye nkoresheje Chavez uriko nagira ngo nibukije